uriya mwana yaranshotoraga cyane. Yakuntu kona tambutse nko muri salo yambaye akantu kakamini. Na urabize rero umubiri urashukana cyane. Hari abantu benshi bazi bavuzi konyaga yere na mugorogira. Eh, babimenye rero. Babimenyera aha. Babimeshe cyane. Turabasuje tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV aho muri hose impande n'impande reka ngushimire wowe wakoze subscribe ndetse nawe utarayikora ino mwanya mwiza kugira ngo uyikore hanyuma ni Ange nk'ibisanzwe ntabwo nareka kubabwira ngo umwaka mushya muhire uzabagendekere neza cyane nkuko muri kwibona rero ndi kumwe na Nyagahene ndetse n'umuntu uri iruhande rwiwe umunagaro bwa mbere adusuye yitwa Fanny Nge ndabyibuka namwe ariko bakurikiranye ikiganiro cya mbere cyangwa se ibyo twakoze nawe baramwibuka. Hanyuma reka nange mbahe ikaze. Murakoze cyane. Yamakuru. Amakuru ni meza. Yesi nyinshi. Ubunda kenshi nkunda kukubona ufite ikirahura hangaho imbere yawe. Gutakiza. Bo uyu munsi rero nabaye mbibihagaritseho gatoya. Ariko buriya nshobora kubyigaho nimugoroba tukareba uko tubigenza. Nukure kuno yigenze hanyuma ya Fani turaguhaye ikaze nawe murakoze cyane ushobora kutayibaza Fani na Nyagahene bimeze bite ko bara turi muri kumwe muri couple muri eh busanzwe Fani ni umudamu wanje burya se eh ni umudamu wanje rwose noneho tumaranye igihe imyaka ibaye hafi 8 yeah Nani. Hanyuma rero reka mwese mvuge ngo tubahaye ikaze kuri kamera za Yawe TV. Turi ku ruhande rwa Nyagahene. Nyagahene mu busanzwe amazina yawe witwa gute? Amazina yanjye bwite ni Kayitaba Emmanuel. Niba ari umuntu wabaye umufana wawe ni njyewe. Najyaga ndeba filimi wakinaga kera ndi umwana. Urakoze cyane. None ubu ngubu turicaranye. Yeah. Hanyuma witwa Kayitaba Emmanuel. Emmanuel. Hanyuma twagiye tukumana muri filimi nyinshi zagiye zitambuka ndakeka rino bwa mbere ukora ikiganiro hano kuri Yawe TV. Ya, birashoboka. Yes, ni gute wanje mu gute muri filimi watangiye gukina filimi? Filimi nazitangiye mu 2022. Umazemo hafi imyaka 21. Twakinanye n'abantu benshi bakanyombya ba Samusure bande. Ndumva ni ibintu mazemo igihe kinini. Hanyuma rero dukoresha Nyagahene reka dukoresha Nyagahene ni ryo abantu bazi wamenye gute kuwifitemo impano cyangwa se bamenye gute kufite impano bamenye kufite impano byagenze gute wabonye uburyo ugera mu opportunity wayibonye gute ubundi ubusanzwe twari dufite groupe yitwaga abasare So ni ukuvuga ngo umuntu umwe yagendaga azana mugenzi we gutyo bakatukicara hamwe twese noneho twari dufite umwanditsi yitwa Charles Habyarimana akatwandikira ariko we yandikiraga umuntu amaze kureba akareba akavuga ati uyu nguyu aberanye n'ibi uyu nguyu aberanye n'ibi nuko twagiye duhura umva kuva icyo gihe muri 2022 Yena natangiye inkiga muri secondaire nkiri umwana. Niga mu wa gatanu secondaire. So biza gukomeza rero gutyo mpaka uyu magingo aya. Ukina film. Hanyuma rero Fanny we mwamenyenye gute? Mbo Fanny nagize gutya nyuri muhanga. Niho wabo kavukire. Noneho cyo giye yakoraga ku bitaro bya njye nibihera. Ni manga isanu bitishogwe. Okay. Ba. Ubwo rero nge yo yari umuntu nangi nagiye gusura kuri iyo bitaro. Mukubisa amaso ndamubenguka. Ndamusaba namwinginga rwose namubwira rwa satu kuntu wasaba nka transfer ukaza gukorera Kigali ko ariho ntuye. Bimeze bite nyine urumva kumutereta byafashe igihe kitari gito. Kandi nkagenda nasubirayo nkajya kumureba. Nyuma rero biza gukunda abona transferi ahitaza mu mujyi tuhita dufatana gutyo rwose twereka ababyeyi ibirori ibintu birakomeza
hanyuma fani wowe icyo gihe nyagahe nakurambagiza ntago wari ufite umusore mukunda icyo gihe nari mfite undi musore dukundana ariko uburyo ngo yaje bitandukanye yaje afite gahunda ariko no muri iki gihe harakantu kasohotse ngo nkikaze mu Rwanda h'umukobwa akundana n'umuhungu uri kumva oya aho umukobwa akundana n'uwakunda agashakana n'ufite gahunda Icyo gihe yagane afite gahunda. Eh ikaze cyane aho. Numva yaje afite gahunda ashyushye. Ndabuka tuye muri gatiki. Noneho ngingira gusya nankunze. Ariko zafite gahunda bwatsi uno mutipe ufite gahunda nago nakiye. None bagara ari ndambwira ati reka mbonye ufite gahunda ndakiye. Maciye. Hanyuma ubwo bukwe bwanyu buraba. Eh bwarabaye bigenda neza. Turabana nyuma biza ku haza kubaho ku murumunawe nawe aje kwiga azi wacu giye byari byabaye se batabigusaga giye okay madame yarabimenyesheje yarabinsaba ariko ngiye wimbanza kugira impungenge ndavuga se kubera icyo atashaka nahandi yajya kutura cyangwa se akajya muri internet ba nyuma biza kuba ngombwa ko mbyemera nyine kubera ku urukundo mufitiye Ndavuga nti nta kibazo umwana araza agera mu rugo babonaga n'umwana mwiza rwose umwana witonda nta kibazo Hanyuma rero Fani watekereje gute muri umuntu wawe yaguproposha kubwira niwe wabisabye muri umuntu wawe ni mama wabisabye wabigusabye cyangwa ni muri umuntu wawe wabikwisabye Nzi natekereje nyine mbona ni ngombwa ko yaza kwera ubuzima bwo mu cyaro kuno mese buragoye Mbwira umutware wanjye rero ati muri umuntu wanjye yazi kubanga kigata hano nyima na kibazo nyine yabikiraho arambira ati na kibazo ya ubwo yaje mu rugo gutyo turamwakira nk'umwana mu rugo arahaguma gutyo nyine ubwo wakomeje ka kazi kawe kubuganga nakomeje ka kazi kanjye icyo gihe boss we yakoraga iki yarikoreraga ariko nyine agakunda kuba ari mu rugo cyane hanyuma rero ubwo murumuna w'umugore araza murumuna w'umugore araza noneho bon hajya mufasha nyine nk'ibisanzwe ariko uriya mwana yaranshotoraga cyane yakuntu kabona tambutse nko muri salo yambaye akantu kakamini nawe urabize rero umubiri urashukana cyane ubwo rero biza kuba ngombwa ko mutereta ndamutereta arankundira ariko ibyari nabo byo byarangoye kuko urebye yageraga ubwo babwa mukuru we se utararengaho ngaho ko watubwiye yuko wari umu yatubwiye ko wari umucuruzi cyo gihe wavaga mu kazi utinze watangaga madamu cyangwa se ntago wari wakoraga ba umudamu rero we yakiraga yarafite akazi gahoraho kandi kamusaba gukora amasaha menshi noneho yaba yagiye nyine gihe we akenshi natahaga nyuma ya saa sita nkagenda nkajya kwiruhukira mu rugo uyu nawe akaza nijoro yarushye rimwe na rimwe akararayo izamu ibintu nk'ibyo None nawe urabizi hano hanze ibintu ntago biba byoroshye ubwo rero nge byabaye ngombwa ko nifashisha muri umunawe muri ubwo buryo muri umunawe nawe arankundira nyine ko twakoze ibintu se inshuro zingahera inshuro inshuro manzara ni zirindwi ni zirindwi zonyine rwose noneho ubwo nyine tukajya dufatwa n'abakozi tukabirukana ariko uyu nawe yabigizemo uruhare ese umukozi wa mbere mbere kutubwira uruhare yabigizemo umukozi wa mbere mo mwirukana mwabwiye mabaje wanyu cyangwa se wabwiye umugore wawe ngo yazize iki ari we wamubwira reka uyu yahuguye uyu yaraje asanga bon uzi ikintu nakoze nafashe amasahani aya masahani y'amadongo nk'amasahani nk'ane atanu ndayakubita hasi ndabimena ndangije umugore aje ndamubwira nti do wabonye ibyo wa musazi w'umukozi yakoze yasanze yagiye tokyo ati ngo umugore rero ibyo birabareba muzashaka undi cyangwa se muzajya mubyikorera n'ubundi ngiye simpaba sava murumuna we rero uriya niwe warutangiye ku gusa n'okipa urugo hanyuma twaje kubona undi mukozi nawe azanye ibibazo nawe bigenda uko
wagash none ugafata ugafata nk'ibiryo ukagenda ukarundamo umunyu mwinshi umukozi akabizira ubwo bivuze yuko niba mwararyamanye inshure zirindwi mwirukanye abakozi bari twirukanye abakozi batatu kuko abandi ntago bigeze badufata hanyuma rero hanyuma birakomeza nyine madame yabigizemo uruhare cyane kuko burya umugabo si n'umugore gusa n'umugabo nawe bishobora kumubaho uvuga ngo iyo uyita ku kazi cyane ukaba ariho uharira umwanya munini byanze bikunze wa mugabo nawe ni umuntu kandi none wa plus yagiye azana muri umuntu nawe amuzana aziko nawe ubwe atajya haba sinumva ukuntu ntari kubigenza njyewe nagomba kwiyaranja ariko nyine simbishima kuko nyuma naje kumusaba imbabazi mubwira ko bitazongera yewe na murumuna waramugarura ubu ngubu nta kibazo kabisa ubuse uri sho neza kutazongera kumuca inyuma ntago nzongera pe kuko usibye murumuna wese byibura hari nabandi wabikoreraga oya ntabandi ntabandi kuko njyewe izo ngeso sinigeze nzigira cyane sinigeze nkunda abagore cyane ahubwo uyu nguyu we sinzi ukuntu yanshituye kwa ibyo bari kuvuga ko wabigizemo uruhare urabyemera cyangwa ntabwo byemera none ku rundi ruhande hari ukuntu umuntu yireba nyine akabona hari aho yagizemo uruhare ariko rero ntabwo byakabaye ngombwa ko umugabo yakaguciye inyuma yakakuganije akakubwira ikibazo mufitanye nawe ukakimenya nk'umugore ukamenya uburyo witwara se madare reka nkubaze ubu ngubu mfashe inzira nkagenda nkamara amezi atandatu umwaka ntahari ntataha mu rugo wowe wabyifatamo gute kandi noneho mu rugo hariyo murumuna wanjye n'urugero wabyenza gute wabyifatamo gute njyewe ntabwo nabikora kandi urabizi ntabwo noneho umugore uciye umugabo inyuma biba bisa nabi cyane nawe urakabije oya njye ndakubwiye ntabwo biba byoroshye kuvuga ngo uko umugabo abuze donc couple iyo umwe abuze byanze bikunze undi nawe ashobora kugira irari cyangwa runaka cyane iyo hari umuntu umuri iruhande sinumva ko umuntu yabifata nk'igitangaza cyangwa nk'ikosa ariko urebye muri logique rwose ubishize muri logique nyamuneka kuki utahagake y'umugabo wawe kandi burya tuzi neza ko ikikura umukobwa nta kindi aba akeneye mu rugo iwanyu wararyaga wararyamaga nta kindi rero kiba cyakuvanye cyane rwose ariko nyine nkavuye mvuge ngo nzita ku mugabo wanjye ariko akazi nyine bikanga ariko umwanya wose nabonaga narawumuhaga buri mwese ndumva hari isomo uko biri kose byabasigiye ku ruhare rwawe hari isomo byaguhaye ndetse ushobora no kugira inama abagabo bagenzi bawe ndetse nawe ushobora kugira inama abagore bagenzi bawe niki wabwira abagabo icyo nabwira abagabo ni uko guca inyuma umugore wawe niho kwisenya ni ukwisenyera kwa ni ukwihemukira kuko abenshi usanga amakuple menshi n'abadivorsa n'abakora ibiki ari aho ngo biba byaturutse si ukuvuga ngo nimba umugore wenda adahari ihangane umutegereze niba umugabo adahari ihangane umutegereze ibyo nicyo kintu nabwira abantu badukurikiye kugira ngo twirinde hari n'ibirwara umuntu ashobora kuvanamo akabizanira umufasha we urumva ko hano hanze turugarijwe ntabwo ari ibintu byoroshye hanyuma Fani wowe n'icyo wabwira abantu b'abadamu cyane cyane ko arakubwira ati nawe wabigizemo igihe kintu nabwira abadamu bagenzi banjye ni ikintu nabakangurira ikintu nabwira abadamu bagenzi banjye ikintu nababwira ni ikintu kimwe cyonyine nabakangurira kwita ku bagabo babo bakababaza ikibazo bafite bakababa hafi kuko kuzana murumuna wawe ukamwizera ukamushyira mu rugo rwawe mwabadamu mwitonde byambaye n'agahomamunwa mujye mwitaba ku bagabo banyu mubaze ikibazo bafite bababwire ibintu birangiye ku bijyanye no kwita ku mugabo noneho nyirizina wabivuga cyane cyane ko yavuze ngo wajyaga ku kazi cyane ntumwiteho cyane oke nyine birashoboka ko najyaga njya ku kazi nkatinda simwiteho bibaho ariko ubu ngubu ikintu umwanzuro nafashe ko njye kuzanita ku mugabo wanjye uko bikwiriye hanyuma nyaga umunsi
abafata ukumva ngo numugore wawe niki kintu nirihe jambo rya mbere wamubwiye nakubiswe n'inkuba nakubiswe n'inkuba rwose ndumirwa mburaho mpera ndahabura cyakaho mpera ndahabura ariko nyine birumvikana nahise mwegera musaba imbabazi turiyunga ibintu nk'ibyo nanamusezeranya ko ntazongera n'umunsi numwe kuri ubu ngubikize wari umufitiye cyaba cyaragabanutse cyangwa se kiracyari cyaki bajya baca ego bajya baca umugani mu kinyarwanda nyine ngo ndasibagiwe umugabo yagufashishije umugabo umugore wawe ntabwo ari umunyarwanda umunyarwanda ariko ningiye kukivuga ndakibagirwa ariko so gusa byavuga ngo ngikize ngo niba ngo ngo nikigaruka ari ukuntu nyine okay urugero rutoya kuko wafata ikirahuri ukakimena ukakimena kugira ngo nyine wongere ukigire biraba bigoye ariko muri njye byarakunze ikizere umugabo wanjye nakimugaruriye mugaruriye ikizere ahubwo ndeba andi nari narakosheje ndahikosora nawe ari kusura ubutubanye neza ariko ufite igihe utekereje za divorce oh divorce nayitekereje tugishwana ku kanya ariko urukundo namukundaga nabyirengagije hanyuma rero turi gusoza mwatubwiye ko ari filime mukina ni ihe twayisanga birahagana turi gukora filime yitwa Papa Kiroso tugakora My Life tugakora Marembo y'ikuzimu izo zose hari n'izindi turi gutegura n'amakomedi menshi twazisanga abazikeneye bazisanga kuri YouTube channel yitwa Kiroso Film. Wowe n'umugore wawe niyo business murimo? Yes, ubu ngubu nibyo ndi kwibandaho cyane ibyo by'ubucuruzi nabaye mbivuyemo. Mfite abakozi benshi babikoramo. Hari abantu benshi bazi bazi konyaga yere namugore agira. Eh, babimenye rero. Babimenyera aha. Okay, ngira ngo mwabyone rero twaganire na couple cyangwa se umugabo n'umugore batubwiye byinshi kuri bo cyangwa se banatuganirije mwumvise ko biba bimeze umundi ubana n'umuntu bisaba kwihanganirana nubwo bitaba byoroshye mwagiye mwumva bimwe na bamwe ku ruhare rw'abagore hari inama babagiye ndetse no ku ruhare rw'abagabo babagira inama ko rero ruhare rw'umugore bababwiye yuko mushobora gufata neza abagabo banyu akazi mukaba mugashyize ku ruhande yego dushobora gukora akazi ariko nanone ushobora kwibanda ku kazi ugashidukana wa undi washatse wa mabuzi ku bagabo namwe mugerageze mugane abagore banyu gusa ntimukabace inyuma hanyuma rero yari ya We TV nk'ibisanzwe ewana wowe umuntu ufata umwanya ugakurikirana ibiganiro byacu ewana big up to yourself hanyuma munyerukire kuri Instagram mujye kuri ya We TV mukure flow turabibashimira bye